Ndabashuhuje inshuti zanjye, inshuti z'urubuga Flow Kitchen and Home Gardening, mugira amahoro. Uyu munsi rero tugiye guteka imboga ziri special. Abenshi barazizi, harimo bamwe batazizi, ariko izi ngizi nizo bita gombo. Tugiye rero kureba ukuntu twaziteka tukajya tuzirya nk'imboga kandi ziryoshye. Abantu benshi barazanga ngo ziranyerera, barazitinya, ariko buriya kura kunyerera kwazo niwo mwimerere wazo. Bifasha ibintu byinshi, kura kunyerera kwazo bivura constipation, bibyoza mu nda, byoza mu mara, bigabanya isukari mu mubiri, kora ibintu byinshi cyane. Izi mboga ni nziza cyane mu by'ukuri, kandi byo kunyerera byo iyo uzifashe kabiri gatatu urazimenyera, ibintu byose ni akamenyero. Rero abazinywa mu mazi nabyo tuzabire ukuntu bazinywa, nabwo ubuzinyweye neza zifite umwimerere, ariko hari no kuzirya nk'imboga. Kwa kunyerera kuragabanyukamo gakeya, ushatse wanaziteka bikagabanuka cyane bigashira, ariko njye siko ndi bubikore, kuko kuzimaramo kunyerera kwazo ni ukuzangiza, ni nkaho buri ibyatsi nta mboga uburiye. Rero ngiye kubera ukuntu twajya tuziteka tukazirya kandi ziryoshye, ntizitunanire rwose, tukazirya neza ziryoshye ndetse tukazirya kenshi. Rero ni ifunguro rya nimugoroba, ni ifunguro ushobora gufata nimugoroba. Buriya nimugoroba ntabwo ari byiza kurya ibintu bikomeye, ibintu by'amasukari, ibintu by'ibinyamafufu, ahubwo wariye neza ku manywa cyangwa se wariye neza mu gitondo, nimugoroba ushobora kwifatira utungutu muri kwa gusigasira amagara kwacu tugamije mu gikoni cyacu. Nimugoroba ugiye wifatira izi mboga kenshi, waba urwanyije indwara nyinshi, waba wirinze ibintu byinshi. Reka rero turebe ukuntu tuziteka. Tugiye kubanza kuzitegura, tuzikate, hanyuma mbere kuko twajya tuziteka kandi neza cyane. Rero namaze kuzoza zimeze neza, utu two hejuru tw'umuntu adukuraho, birumvikana ntabwo wadushyiramo. Hanyuma turagenda dukata dutoya gutya gutya. Biragaragara ko ziba zirenduka, ariko nicyo njye nzikundira, kuko iyo zirenduka cyane gutya niko zikora umuti. Rero abantu bavuga ngo turaziteka ngo tuzikuremo kurenduka kwazo, mu by'ukuri ubuzishe nyine nuko zikozwe, nuko ziremye. Zirenduka nibwo ubuziriye mu mwimerere wazo. Rero tugiye gukomeza tuzikate gutya, tuzitunganya gutya. Ziba zoroshye, ntibigoye kuzikata, tutwo hejuru tuvanaho ugakata gutya. Biterwa n'agasayizi ushaka nuko tuzikata. Rero murabona hano nanone hari ibyo turi bwifashishe tuziteka neza kugira ngo ziryohe. Hari igitunguru gisanzwe, utu ni urutungurusumu, tuguse tune turahagije. Izi ni bay leaves cyangwa se ndazibagiye mu gifaransa, ariko bake barazizi, ni nziza cyane. Nababwiye ko ntajya nkoresha ibirungo bidafite umumaro. Ibyo mbabwiye mujye mubisoma, muzajya mubona ko ari ibintu byiza cyane. Izi bay leaves ni nziza cyane, zifite akamaro karenze ku buzima bwacu. Ntabwo nabona uko mbibabwira, muzabisoma. Turazishyiramo rero nazo nk'ikirungo nka sezinoma, turazikoresha oregano, nacyo ni ikirungo cyiza. Ntabwo ari ikirungo gutyo gusa, nabyo bifite icyo bimara ku mubiri, byubaka ku buzima. Turakoresha koriyandere, nayo ni nziza cyane, karanahumura cyane mu biryo. Turakoresha agapapurika, iyi ni isuforume ya pavuro, kandi nazo ni imboga nziza. Pavuro murabizi, akanakunyu. Ibi birahagije mu kugira ngo imboga zacu, gombo zacu zize kuryoha. Rero reka dukomeze tuzikate kugira ngo tuzi kubona uko tuziteka. Ibintu byacu rero tumaze kubitunganya, udutunguru nguto twadukase, izi ni tungurusumu, ngizi za gombo zacu twamaze kuzikata nazo nazibona. Hanyuma rero tugiye guteka. Hanyuma rero mbere yo guteka izi gombo zacu tugiye kubanza kuzishyiramo uturungo dukeya. Tugiye gushyiramo timerike. Ngiyi timerike, ya timerike mpora mbabwira, ngiyi sinshaka kuyibagirwa mu mboga rwose, ni ikizira kuko nzi neza akamaro kayo. Rero reka dushyiremo akayiko ka timerike, hanyuma dushyiremo n'akunyu karinganiye.
timerike ni nziza cyane, sinzi ko nabivuga, nshobora kubivuga mukagira ngo ni ugukabya. Abashoboye gusoma mujye mubyisomera, uzajya ushyiramo timerike muri Google cyangwa se kuri YouTube ubone umumaro wayo. Ni isi yose nk'uko nababwiye izi bay leaves, sinshaka kubabwira ngo nzamareyo akamaro zimaze. Bay leaves kuri roho no ku mubiri niko navuga, ni nziza ku buryo bwose. Ikindi muri ya home gardening njya mbabwira ntabwo ari ugupfa kuyivuga gusa. Izi za bay leaves njye nzikura mu murima, nzikura muri jaride, sinjya njya kuzigura manzifite hafi. Niyo mpamvu navuze ngo cooking and home gardening. Izi rero zifite akamaro karenze sinabona uko mbivuga, muzabisome muzabivuga. Hanyuma iyi ni oregano nayo reka tuyishyiremo gutya, turinganiye. Washyiriramo ku ziko, washyiramo gutya, kuri njye byose ni kimwe, kubera ko imboga sinjya nzitinza ku ziko rwose, sinjya nzitinza ku ziko nzi ko ari kuzangiza. Rero no gushyiramo gutya n'ubundi sindi bubishyiremo ngo mbitinze ku ziko, nshatse nabishyiriramo hano cyangwa nkaza kubishyiramo ku ziko. Ibi nshatse nabyo nabinagamo bikaza kugiramo ntacyo bintwaye rwose, kuko mba nzi neza ko ntari bubiteke umwanya munini. Reka rero tugende mu gikoni, tugiye gucamutsa gatoya tuno dutunguru na tungurusumu gato cyane, hanyuma tubone gushyiraho izi gombo zacu. Ziraba ari imboga nziza cyane kandi ziryoshye. Ikindi kuzirya nimugoroba bigufasha kutagira ibindi bintu urya kandi ukaba uriye neza, bigatuma abandi bashaka kugabanya ibiro, ushaka kwirinda indwara zitandukanye, ushaka kureka kurya ibindi bintu bya nimugoroba byaguteza ibibazo, izi mboga ukajya uzirira nimugoroba. Ibyo kunyerera byo umuntu arabimenyera, kuko njye sinaziteka ngo nzikuremo kunyerera, kuko niwo mwimerere wazo. Uvuga ngo turaziteka turwane nazo mpaka ziretse kunyerera, namwe murabyumva ko muba muzangije. Nabyo nabikora, ariko ubu ngubu sibyo ndi bukore. Ndaziteka neza ziryohe, zinyerera ari nziza, tuzirye mu mwimerere wazo kandi ziryoshye. Twagiye mu gikoni cyacu rero, dushyiremo twa dutungurusumu twacu. Amavuta si ngombwa kuyacamutsa cyane, ntabwo ari byiza uyangiye. Amavuta y'igihwagari si ngombwa. Nshatse nashyiramo rimwe n'ibitunguru. Hari ababanza gukaranga tungurusumu, ariko njyewe muri wa mwimerere ntabwo zikaranga cyane, ni ukuzangiza, aba ari ukuzambura umwimerere wazo. Kuko twaza dukora diferanse mu gikoni cyacu, ntabwo ari ngombwa kubikora nk'abandi, kuko twebwe dukora ibyo tuzi icyo bimaze. Rero dushyiriyemo rimwe, ndagiye kubikaranga gakeya ku buryo ntarabyangiza, hanyuma dushyiremo na za mboga. Hanyuma cya gitunguru cyacu rero twashyizemo inyanya, bimaze gusa nabyo, reka dushyiremo za mboga zacu. Tubivange muri cya gitunguru, muri tungurusumu n'inyanya. Ntabwo zitinda gusa, kereka nyine babandi bazangiza bakaziteka umwanya munini, ariko imboga bari imboga ntabwo zitinda gusa rwose, uko zitinzaho zizangiza. Rero reka dupfundikire bibe birimo gushya. Imboga zacu rero ahangaha zigeze, reka dushyiremo agasogotonko gakeya ko kugira ngo bise neza, karahagije kuko twashyizemo n'urunyanya kugira ngo bikomeze bigire agasura keza. Igihe no gushya akanya gato rwose, imboga ntimugaziteke cyane, ntabwo ari byiza. Ahangaha ni sawa, turabe kuzikuraho. Reka dushyiremo twa turungo tubiri twashyizemo imbere, koriyandere n'akandi k'umurere. Koriyandere ngiyi irahumura cyane, nta mpamvu yo gushyiramo byinshi. Urabona imboga zacu twazirunze cyane, none uyu munsi nakoresheje uturungo twinshi, gusa ni uturungo dufite akamaro. Nta kirungo rwose kidafite akamaro dushyiramo. Dushyiremo kano byaba byinshi, ariko dushyiremo kano karahagije. Nako ni ka papurika nanibagiwe. Hanyuma tuvange gatoya, dupfundikire nk'amasegonda 30 cyangwa umunota ku kariro gakeya. Imboga zacu ziraba zihiye rwose, nta mpamvu yo kuziteka cyane.
twatetse ku kariro gakeya, kandi umwihariko wacu ni amavuta makeya. Murabizi amavuta mba nakoresheje mwatubonye muri bwa buryo bwo kuziteka umwanya muto. Aha bigeze rwose ni sawa, nta mpamvu hari abaziteka mpaka zikaba nk'amazi ngo bari kurwana ngo zere kunyerera, ariko twebwe rwose mu mwimerere wacu wo kurya ibintu bidufitiye akamaro, byubaka ubuzima kandi biryoshye. Aha zigeze ni sawa, tugiye kuzikuraho ubundi. Twageze ku meza rero, imboga zacu murazibona zisa neza. Reka twarure tuzarure ubundi twumve uko zimeze. Gusa ziraryoshye, biragaragara pe, ziraryoshye. Murebe namwe mwitegereze zino mboga, mumbwire uburyo izi mboga zaba zibishye. Babandi muvuga ngo zirabananira, ngo kuzirya ngo ziranyerera. Umva, nakoze ku buryo kunyerera kwazo kugumamo kandi ziraryoshye, kuko mazemo kunyerera kwazo naba mbatuburiye. Ntabwo zaba ari gombo muriye rwose, mwamuriye ibyatsi gusa. Muziteke gutya muzambwira, ziraryoshye pe. Ba diabete ndabatumira kurya gombo. Abantu bakunda kuribwa mu mara, murye gombo. Amara yoze, gombo zoza amara. Abantu barwara constipation, murye gombo. Abantu mugira isukari nyinshi, diabete, murye gombo. Gombo ni nziza cyane, muzasome umumaro wayo, ni munini cyane. Ibyo ni bikiyamba mvuze, ni murye gombo muzambwira, zizabafasha cyane cyane cyane. Zigabanya isukari mu buryo bukomeye. Gombo zigira fibre, izo fibre ni nziza ku mubiri, murabizi. Niko kuvura constipation, niko gufasha ibintu byinshi. Ni murye gombo, kandi ntimukajye muzisha cyane, mujye muzirya zifite wa mwimerere wazo wo kunyerera. Nibyo byiza, kandi urabimenyera ukumva biraryoshye.